yakubwiye icyo urwaye ntabwo bisanzwe ko byihorera icyo ndi kukubwira cya mbere ni amasengesho yego atandukanye mbere na mbere abonye ibyo Kasuku yavuze kuri uyu mukobwa yes ngira ngo wenda iyo audio we ayumvisha wenda abantu batayumvisha wenda ko ibyo byiza kugira ngo tuze kugendana wenda nge nayumvise ariko batayumvisha wenda baze kumenya wenda ibyo tuvuga nitugira wenda nicyo tunabikomozaho tugasubiza inyuma gato Gasuku ashaka ko turyamana nyine arabinsaba cyane arabimpatiriza ngenda muhakanira kuko rwose ntago ngiye niyandarika bigeze aho ngaho sikomeze sindi uwo mukobwa ngenda muhakanira birarangira wapi pe nibajye bareka gushaka gusebya umuntu kuko hari icyo bapfa naze avuga icyo dupfa areke kugenda nsebya ngo ngirane aho hantu sarahazi ngo hanuka yes bayikaze kandi ndabifuriza kumererwa neza mu dukurikiye mu bice bitandukanye waba dukurikiye uri mu Rwanda cyangwa dukurikiye muri hanze y'u Rwanda bayikaze mwakoze subscription ku Rugendo TV kuri Bosco Empire ndetse na Top TV show ni muraba agaciro cyane ndetse ndabakunda cyane kuko namukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi nanagushimira cyane wowe utanga ibitekerezo ku nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi hano nitwa Nepo turi kumwe na Bosco umugabo mukunda muri benshi n'umugabo dukunda turi benshi twongeye kugira umugisha ko tumufitire kugira tuganire byinshi bitandukanye Bosco meze neza ndashima Imana n'abantu ngubo bamaze kuba benshi oya mbere bari bakeya ko maze kubona ko mfite igikundiro koko haturutse hese nk'icyanyashi igikundiro nk'icyanyashi ese ndabwiye ko bose abantu bose bakunda n'inyashi ndetse uzanga wasanga uko abantu bajye bibeshya ko ngo abantu bakunda amafaranga ariko nyashi zirakonzwe koko oya aho umugabo yikura nka miliyoni 10 ashaka nyashi umukobwa atanga miliyoni 100 ashaka nyashi oya igikundiro nk'ikeki cyanyashi ubu nawe nawe umeze nka kwa kundi uvuga ngo acuruza inzoga anazinywa yesi ati wagize gute wabimenye ujye uvuga icyo ushaka rega uruvuga ko nta kintu runtwara nta kindi kintu wibagiwe kirahari nacyo kivuge winigure kivuge nacyo winigure umaze gutandukana banga y'inyashi zaragiye ntabwo nzi umubare wabo gusa ni benshi umukobwa utazifite yigendere so udafite nyashi kuko ubundi bwavuga iki abonye ukuntu Sandrine yikatisa mu kiganiro hahandi gishongore adoro urubyiruko rwo mu hari impamvu rero tuba tumubona muri frame ya kamera tubona face ariko akabwira umuntu ngo deka kamera neza nkwereka kundi gishongore nawe igikundiraho cyaho kigize gitaho kiri arahazi aho kirera haba hazi neza cyane muri tayi matayi ko muzahagwa muri benshi bangaye baguye se bumva muri za Bangladesh nyanumva babivuga urupfu rw'abantu benshi se rubari iki simbyimbizi ko sindahabona umunyenga kandi singe wanze umunyenga nyamara umuntu agapfa urupfu rw'abantu benshi n'umunyenga si umunyarwanda bivuze we kibi no gupfa wenyine reka gupfa ukenyutse se ukenyuka se niki gupfa udafite umwana ndetse udafite umwana wabuze ndavuga umwana wabyaye atari umwana wo kunta kwakwenda kantu wakoza ngo n'umwana nyine bukano kanya ni udafite umwana bahagiye umenye ibibazo byawe shaka ko indezo zadushizemo imahanda yose batwaka indezo umeze neza cyane shane po meze neza ndashima Imana tunguko natangiye mbikubwira nta kibazo kabisa urebeye inyuma ariko imbere nyine bandi gushira nshinjagira numva umusore umukobwa yakwangukarira umukobwa nyanga ntago kazi ko umwuka mu mazuru usubira inyuma ntago byakunda okay ntago umukobwa yanyanga ngo bikunde yego ubwabyo bigaragaza ko Sandrine ni umunyakuri ntago aratangira kwangirika kugira ngo aze kuza wenda kuba yakora ibiganira ari kurira kuko twamaze kumenya ko abantu benshi cyane iyo uri gukora wenda ibintu ushavuye bagutega amatwi bakakumva ndetse bakanagusapotinga aho kubera ko nyine avuga ibintu yisekera bamwe namwe nyine babifata nkaho ari ibintu bya fake ariko bagwate ngiye mu bitaro bisobanuye ko ubwo ni indwara ntago umuganga yagize gute ntago yayibonye ubwo ni indwara igize gute iri mu marangamutima ye bamaze kwagira rero ubwo ikirego ngira ngo cyaratanzwe ndetse ukumva ko uwo bita mudugudu ntago ashaka kumva uwo bita Sanewe nicyo abivugaho
kubera ko ibyifuzo Mutesi yari afite na Ferdinand byari ibyifuzo bibiri. Uwo bita Sandrine agatera iya mbere agahamagara abanyamakuru bakoze ziriya nkuru akazigira gute akazisibisha, cyangwa se akemera akajya kwa Pastor Mutesi kuri Gira Neza TV agakora ikiganiro gisaba imbabazi Pastor Mutesi ndetse kinavuguruza ibyo mwagize gute ibyo mwakoze. Ibyo byagize gute ibyo niko byaje kuza kuba byagenda, ariko Sandrine we abitekerezaho arangije abona ko bigize gute bidakwiriye. We yaravuze ngo nta mpamvu yo kuza gusibisha ibintu navuze, nta n'impamvu mu by'ukuri yo kuza kuvuguruza ibyo navuze, kubera ko ubita Pastor Mutesi ntiyavuze ko ngo abadayimoni bateye Sandrine, siko yavuze ngo ni Satani yamuteye yigendera. Agafata mu by'ukuri titire yo ko ari umukozi w'Imana uyoboye icyumba bita Siloam cy'amasengesho abantu benshi cyane bagiyeyo bakira indwara. Nanjye ndashaka kuzajya kugira gute bimvugire indwara. Oya, ikibazo mfite ntabwo kizi. Ni icy'ubukene. Ni icy'ubukene cyo uragifite. Ukabije. N'inyatsi. Yego. Inyatsi zo nazugira kuko nta kintu ufite. Umuntu ubona amabono y'umukobwa nkahita mungabana. Uburyo n'ijuru byose rahita ndifata nkahita agira gute nkahita ndimuhereza. Harimo nk'imyuka mibi. Ntererezanyo kandi uvuga ngo ni karande. Yo mu miryango. Mu miryango na data n'uko ngo. Suko nabyumvise nkajya n'ukubeshya. Rasandi nawe ugomba kuza kunkuraho umuvumo ni we wenyine ugomba kuza kwa bikora muri Siloam. Wabyumvise? Yego. Hanyuma uwo bita Sandrine aravuga ngo ntago uri buze gukunda kubera ko ngewe abaturage bose barabizi ko nge na Ferdinand twabanye, wenda icyo mutazi nuko yampromisinze ko tuzakorana ubukwe turi twenyine mu cyumba. Kikabone bya bindi wenda ari ukuntu wenda nk'umugabo wenda yari gushaka wenda kwinjirira umugore anege wemera n'ibyo utazakora. Ati uzamwica nzamwica. Ntubizi? Ndabizi. Ntubizi twarabyigaga muri biology. Ngo nabatarize baze kuza ko bagute baze kuza ko bakwihanga. Chapitre twese twagiraga tugatega amatwi. Sandrine akavuga ngo njewe abantu bose bazi ko nyina na Ferdinand twagize gute twabanye. Ariko promesse yagiye ameza turi mu nzu ntago ibyo ngibyo mubizi. Kandi no Sandrine nta nubwo ari n'umuhanga mu bijyanye no kugira gute no gufata marikodi no kubika ibizibiti. Yego. Biyaza kuza kuba ari nk'umuntu mu maneko uvuga mu by'ukuri akayita recordinga kandi ukaza twakomye kwa tubonana mu by'ukuri ibimenyetso simusiga biza gusapotinga mu by'ukuri ibyo agira gute ibyo agenda avuga. Ariko ngiye amakuru mfite nuko ngo yari afite ngo iPhone ikaza kuza kuba yabura mu buryo budasobanutse kandi ukangize gute ngo afite indi telefone. Hari ibintu by'amafoto n'ibiki byose ngo yari afite ndetse nyango yanabivuze ngo hari n'amafoto nyankenera kubera ko rusagara telefone itahindutse. Yego. We Purito bitango Ferdinand akagira gute ibyo bintu akaza kuba yabimpereza. Sandrine avuga ati ngiye mfashe umwanzuro wo guhamagara ibyo bitango press conference mw'uwo mudugudu. Abanyamakuru benshi baze kuza ko bahaza batere kamera aho kugira ngo baganire nanjye baganire n'abaturage baho ngaho kugira ngo isi yose nyihamirize yuko ngewe ndi umukozi w'Imana utaraje kugira gute kubekera Pastor Mutesi. Yego. None nkavuga ati niba Mutesi kano kanya wenda ashobora kuza wenda kuba yavuga ngo ibintu bamvuzeho ngo byarambabaje kuki we yakoze ikiganiro. Ese ibyo biganiro nibiramuka bivuyeho wowe ikiganiro wakoze uvuga ngo umukozi w'Imana ngo Satani yamuziye uraza kuba babikuraho ngo yagiye atagusezeye. Icyo ushatse ko Mutesi ari Kampara kubera ko Mutesi ari Kampara agomba kuza kuba yavuga ariko abandi bakagira gute bagaceceka ikibazo cyabo. Uko niko yibwira ariko ntabwo ibyo ngibi byamukundira. Keka wenda narema igihugu cye ariko anga mu Rwanda dufite icyo bita mu by'ukuri kwishyira ukizana mu gutanga igitekerezo cyawe cyuko ibintu bibona. Uko ibintu mbibona ntabwo ari itegeko mu Banyarwanda. Uko nguko nyine uko nguko mbivuga ni nako mba mbibona. Niba rero ibintu mbibona mu buryo butandukanye nuko ubibonamo reka kumva ko ndi umwanzi wawe. Kubera ko nanjye ubwanjye singufata nkaho uri umwanzi wanjye. Ahubwo ni ukubera ko nyine abantu tuba tugomba kuza kugira gute kugira debate hanyuma wenda final tukazagira gute tukazabona umwanzuro w'ikibazo dufite. Ubusenga tujya ngo tuvuga ati Mutesi rwose ibintu ukora nibyo. Abariko tuvuga ntago Mutesi abaye ari mama wanjye ntago naba ndi proud yo kumva ngo ahinduranya abagabo nk'uhinduranya amakariso. Ntago naba ndi proud yabyo. Ari na mushiki wanjye ntago naba ndi proud yabyo. None ni gute ibintu ntifuza ko byaza kuba muri famille yanjye mbyifuriza ko byakomeza kuba kuri Mutesi. Ubwo ubona ko Mutesi nakosa akora wo ngo ni umugome. Wongo uvuga ngo Mutesi biki nibiki wongo ni umugome. Ariko no nyine ibyabaye byarabaye ahubwo no kadukumire yuko wenda byazongera kugira gute byazongera kuba kwera ko byaza kuza kuba bimaze kuba too much. Wo bita Mutesi rero na Ferdinand bakimara kubona ko bita ngo Sandrine byanze kuba wenda yaza kuza kwahiza ibyo biganiro banyawe yambwiye ngo baze guhurira igikondo. Wo bita Sandrine ngenda byibuka ku munyamakuru wanjye cyangwa se ku muntu meza makuru yaravuye gukaraba
agiye kugira ngo ahamagare b'abanyamakuru bavuganye baze bakora icyo kiganiro, umugore ngo afata n'umutwe ukabije yikubita hasi, bahita bamujyana kwa muganga bamukubitamo amaserumu. mpita mbwira umuntu wanjye ati genda uhite umfatire iyo video waryamye kwa muganga umpereze uyu mubyeyi tugiye gute tumukoresheje fundraising, kubera ko ari muri crise. nta muruse ni depression, niki mu by'ukuri umubyeyi yarwaye, ntegereje ibimenyetso byo kwa muganga cyangwa se amakuru atangwa na muganga y'indwara bamusanzemo. Indwara Sandrine arwaye ni indwara ikeneye amasengesho, ntabwo ari ya paracetamol cyangwa se kwariteme cyangwa se ibiki, ntabwo ari indwara ikizwa n'imiti twaguze muri farumasi, just ni ugusenga. Uvuga ko ni indwara igize gute igomba kuza kwifite aho ihuriye n'amarangamutima. Ese niba Sandrine kano kanya arwaye mutese niyishime nyine, hari ibindi se? Yes. Niyishime Mukozi w'Imana mugenzi we arwaye. Mukozi w'Imana mugenzi we kandi arwaye. None se ngo arajya kumufata amaboko kandi ibi umuba kika navuga ati Ferdinand ndamurekuye. Kandi cyane ko Sandrine ni umwana kuri Mutesi, ahango icyo umwana arwaniye barakimurekera. Muri se ni gute umuntu w'umugore w'imyaka 40 ajya kurwarira umugabo n'umugore w'imyaka 30? Usamahanura wenda wowe ushaka kuza kubukuze. Nta mahana akomeye cyane. Akomeye. Igihugu ubwo cyagize gute? Cyacitse. Cyacitsemo igikuba. Muri make ni ukubona umwana w'imyaka 10 ari kurwana umugabo n'undi mwana w'umwaka. Dukoresha irindazi ko rindazi. Kuko usanga nko mu rugo uri kurwanira umwana n'ibyaraye. Reka dufate abandazi ko n'abana. Umwana w'imyaka 10. Tesi ntabwo yarakwiye kwambura Sandrine umugabo. Pe. Ko n'ubundi yabonye abagabo benshi kandi byaranze. Cyangwa se n'ubundi bazagenda gusandira musengere. Urasaba afite amavuta yo kumusengera? Amavuta ataratumye umugabo agaguma akajya mu bandi bagore. Sandrine afite amavuta. Uruzatinya umugore uza kuri kamera akavuga ati ngiye cyaha cy'ubusambanyi nagikoze kandi nakihaniye Imana ikimbabarira. Ari ibintu ntago nurakurumba nigira ngo nkwi. Ntago natinyuka kubivuga. Kandi nawe nuko kuko nawe nkurikiye ntago wapfa kubivuga. Kujya rira jambo uri sore mu bantu. Utarasaze. Uri umukozi w'Imana koko. Ngo niba ko Sandrine umukozi w'Imana ubyemere, keka nivuga ko wenda yasaze. Baracyabasengera hariya muri quartier. Honye sesa ubita Jackie wabivugaga ko bamujyanye kumuganiriza. Sandrine wenda bashobora no kumupangira uburyo bwo kumuganirizamo. Serivisi ko narayikeneye. Nubwo bavuga ngo na amasengesho wenda nuko bavuga wenda nk'umukozi w'Imana, ariko burya hanini iyo ufite depression wenda tunabimubwiye tunamugirira inama, ushaka abantu bagomba kuza kuba ari abahanga mu bijyanye no kuganiriza abantu bafite ihungabana. Barangiza bakagukubita counseling, ukaza kuba watuza nyine ibibazo wahuye nabyo ukagira gute ukiyakira. Ntabwo byoroshye kubona umugabo mu by'ukuri wasasiye ukamugaburira imyaka 2 akarya restaurant yawe akayimara, wajya kubona ukabona agize gute agiye gusezerana n'undi mugore. Hari unafite umutima woroshye wanakwimanika da. Undi mugore nakaza akavuga ngo reka ndekera umugabo. Akaza n'umugabo n'uwo mugabo ubwo none bakaza no mu mudugudu baza bafatanya agatoki bagenda binyonganyonga. Yabonye ukuntu bakoranaho gutya. Tezaze gufata neza umugabo koko. Ubundi umugabo utamutesi ubundi yabuze iki? Abizi se ubona ari cyaba kibitera. Shase mbizi pe. Usa neza ko umukobwa ntago bimuza kuruha. Ese yeba mbona agira ke afite n'amagambo aryoshye nk'isukari ku buryo ngiye niwe yambwira gusa ntanariye na kwibera aho ngaho. Aho najye. Urayakeneye. Numva twava hano tukiganira ahubwo nabonye wo bita Jeskiza Kasuku wa Mipangu, umwami w'abagore ari kumanuka witwa Miki, ni umukobwa w'umukinnyi wa filime abenshi bamaze kumumenya hano mu Rwanda bitewe na filime anyuza ku bitangazamakuru bitandukanye ku mashene atandukanye. Nenge kuva ku bitangazamakuru ku mashene atandukanye. Mbe nambira abonye ibyo Kasuku yavuze kuri uyu mukobwa. Yes, ngira ngo iyo audio wayumvisha wenda abantu batayumvisha wenda ko ibyo byiza kugira ngo tuze kugendana wenda nge nayumvise, ariko batayumvisha wenda baze kumenya wenda ibyo tuvuga nitugira wenda nicyo tunabikomozaho tuze kuza wenda kwa twagira gute baza kuba bisobanukirwe ko ngira ngo Gasuku ntago yaba yaciye nk'amabere kubera yuko Gasuku se hari umugore agira. Kasuku ntawagira. Yagomba gutereta ndetse gutereta n'igitangaza. Yes. Nubwo aranatinyuka bazaye ko umuntu utinyuka Miki. Yozo utinyuka Miki wallahi. Kibazo phone yanjye kivuga gake.
nta kibazo nyine baze kuza kongera volume nta kintu bitwaye murese ko atanga uko afite uko afite aya zana zishyira kushyiraho connection nkwereke wayabuze fone numva iri kuvugamo gake kuba utayagize utakoze download session ndayafite ariko ndakwereka ko yabona zana nkwereke iyo ugiye kwita yareba hano kuri iwanje Instagram kuri Instagram ndayikoresha session nanjye ko nakombye kuba ndi kubomba inkono oh yes ndi no wayunje kariyeri ndi no guhiga amafuku ujye kwandi guhiga amafuku nuko nyine akira rero kera wazutukaga ngo ngume ngo kwigisha ni nko kugira ute ibyo ntago mbivuze ntago mbivuze ariko ntago ari ibintu byadanje ko wenda gasuku ya teletamike ntago ari ibintu byadanje mwana ntungwe no gusaba kunda gusacinga ntuza iki aretse ko bira bintu ntago na Saurens ni gute ubundi umuntu bita Dumba yashyira hanze gasuku umva se wabyabitewe ahubwo wenda bwo batamiye bafite ibintu bari gutwikira duhere ku yose ari kuvuga kuri mic cyaduhere ko yari kumusubiza we kiramo nyine ku nawe ukurikije ko wende abantu bari bubyumve bari buze kwita bisobanukira reka mpere kuri ingu ya mic kugira ngo kuko ingi yakasuku yindi iri magambo atari meza ntago twayumvisha abantu se byaba byiza nta kibazo ko wabiteguye kabisa ntago nateguye ashaka ko turyamana nyine arabinsaba cyane gasuku ashaka ko gasubiza inyuma gato gasuku ashaka ko turyamana nyine arabinsaba cyane arabimpatiriza ngenda muhakanira kuko rwose ntago ngiye niyandarika bigeze aho ngaho sikomeze sindi uwo mukobwa ngenda muhakanira birarangira wapi pe nibajye bareka gushaka gusebya umuntu kuko hari icyo bapfa naze avuga icyo dupfa areke kugenda asebya ngo ngira nte aho hantu se arahazi ngo hanuka aranzi ngiye ko mu bantu Dumba wapi naze avuga icyo dupfa areke gukomeza kunsebya siko nabonye ahantu hose byazengurutse gasuku ahubwo ngiye biranshimije kubona gasuku ashobora no kuba yagira amarangamutima yo gutereta umukobwa oh yes ukuri kw'Imana pe abantu se hanuka bavuga ni hehe gasuku yavuze cyane mvaze utahavuga ubwo bya bintu bya Jihad na ntuza na Jackie ubwo niko biba bimeze naho ngo rero avuze ngo buriya ngo nukameze ngo nagamusi ariko gusa ubundi kuki umukobwa yumva kuza kumbuga nkoranyambaga ngo mungu yaransabye ngo dusambana ngo ndabyanga ubundi kubyanga kuki bumva ko bari turufu rya danje bo wagize wacanze aho kuki utanga amahirwe kugira ngo umuntu wese akumenyera gusaba kubera iki nyine kubera iki kano kanya nkunda kubona abantu benshi cyane baza ukana kasaje ko turyamana ndabyanga kubera iki umwere ku ruhande kugira ngo mu byukuri agutinyuke agiye no kuri rwa rwego kubwira ngo reka tukaryamana ibyo bintu byumva neza ndabyumva rero buriya mikiwe ikintu agomba kuza kuba yakora agomba gukora buri cyo agomba kuza kugira gute kwisubiza icyo bita agaciro ku buryo buri muhungu wese agomba kuza kumureba akagira gute akumva aramutinya rero niba yaragucijemo ishyaka gusaba ikibazo cyawe ntabwo ari icya gasuku unabiceceke mu by'ukuri ubigore mu mutima wawe kubera ko ntabwo ari igikorwa cy'ubutwari waba warakoze kuza kugira gute kuza kubyigamba kubera ko hari abandi wahaye ntibahari se benshi cyane yagiye aha ngo nabo yabura ntabo afite umwana ariko nta mugabo agira mike afite umwana yihakanye uri igikondo ntabwo bize umwana yihakanye yes yabyaranye n'umujama wita Sam nose n'umubyeyi asigaye yihakana umwana se koko ubwo nta makuru uba ufite mwana musaza cyangwa buriya arumva ko twabyibagiwe aho kuza kuri kamera ngo gasuku ngo yansabye ku gitsina ngo ndabyanga nyine kuba wabyanze Imana iguha umugisha ariko se biraza kutumarira iki Kasuku aravuga ati urahoro turatera ko ngo umubyeyi wafunze ibyo biratumarira iki nawe ngo ibyaha bye biratureba ninde wabanje kuvuga ati ye na Gasuku ni Kasuku wabanje kubivuga ariko Dumba yaramubwiye ati miki twaravuganye aravuga ngo ntagakuzi aramaza ati ngo ahubwo mpari inkizo umuntu murebe rero ntago ngiye numva uburyo ki wo bita Dumba ashobora kuza kuba yakora akazi ko gushyira hanze Gasuku ntago byakunda niba wenda Gasuku na Dumba bari muri deal yo kuzamura miki ibyo ngibyo birumvikana yego
uretse ko ngira ngo nawe mukobwa wawe ushobora kuza kuba twumvishe ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo wita ngo Gasuku ngo yaransabye ngo ndamwima. Ntawo ngo azaza nanjye n'undi azaza, siko bimeze se? ngo hari ukuntu Gasuku yavugira ngo mu myanya y'ibanga y'uriya mukobwa akavuga nabi. Niyo se yamenye gute niba ataramuhaye? Na Miki imbere akavuga ko atamuzi, yaje kumenya gute yamusabye gute batazi? Bino bistafunge mani buriya nuramo kubonye umuntu ashyize hanze inkuru ujye ubanza wibaza impamvu niba uyu muntu ashobora kuza kuba yakora ino nkuru wenda kuri mugenzi we mw'ubwo buryo. Umutaka Suku na Dumbura bizi ko ni icyo bita ngo inshuti magara. Iki noneho nuko wenda baje kubona ko bitakunda, ubundi bano batipe bumvaga ko ngo ari abantu mu by'ukuri ngo bakaze cyane ku buryo nta muntu uzamenyekana ku mbuga nkoranyambaga atabanyuzeho cyane. Ariko bamaze kubona ko ibintu byose bishoboka, ahubwo basigaye baranamanutse cyane ku buryo basigaye bashakira mu by'ukuri amahiti mu bintu by'urukozasoni, kumva ngo imyanya y'ibanga y'umukobwa uyu n'uyu ngo iranuka. Ntabwo waza kuza kuri umuntu mu by'ukuri ufite ubwenge gukora icyo kiganiro. Ariko mu bijyanye nawe n'agatwiko, filime nshyashya wenda isigiye gusohoka, ko wabonaga ko bita Miki na Aga ntabwo bari gutwika ngo hashye nk'uko byayimeze kuri Regis. Rero wenda bakeneye support ya Gasuku na Dumba bishyize hamwe, wenda bakagira gute bakazamura uwo bita Miki, bakamukubita beef akabasubiza, hanyuma ibintu bigasakuza, byamara gusakuza tugakora ama content, igikorwa bazakora kikagira gute kigatrendinga. Kuburyo hatwikira mu myanya y'ibanga yawe birashoboka cyane kabisa. Benshi cyane biriya bintu babitwitsemo, benshi babitwitsemo, kubera ko n'ubundi ngira ngo iryo zina ry'uburaya cyangwa se ubushinzi niryo abenshi cyane bazimo umuntu bita Miki. Njya kujya kunda gukura n'izo case nyinshi cyane bagenda bavuga amagambo nk'ayo ngayo. Bana we n'umwe mu bantu bakiri bato cyane, ariko nawe bashobora kuba bafite ngo abasore benshi cyane bagiye babana nawe mu rukundo, ariko bikaza kurangira bagize gute batandukanye. None ku myaka ye 23 ubaza aba ex afite cyangwa se abahungu bagiye bamucamo ni benshi cyane byahatari. Siko bimeze. Rero ntabwo ari igitangaza kuba wenda ashobora gupanga wenda nka plank nk'iyo ngiyo, reka tuzamure uko mu buryo bwumvikana. Ntago Gasuku yagombye kuba agiye hanze ari Dumba umushyize hanze, ntago byakunda kabisa. Byasaba undi wenda nka Jihad. Urabona Jihad ni umwanzi weruye wa Gasuku, kandi burya ku iki kibuga ujye umenya ukuntu bino bintu bikora. Ugiye gushyira wenda nko hanze wenda amabanga y'umuntu, utushaka umwanzi wa mbere ruharwa cyangwa se uwo batavuga rumwe wa mbere. Siko bimeze, akaba ari gukoresha niko bigomba kuza kuba byagenda. Ntabwo ari byiza ariko oya, burya ngiye nemera ko burya umuntu akwiye kuba yazanze abantu bakamumenya. Niko njya nemera ko burya hari ibintu bajya numva ngo privacy, ngo ubuzima bwite bw'abantu, mu buzima bwite bw'abantu haberamo ibintu byinshi cyane bibi. Mu buzima bwite niho abantu bica abandi, mu buzima bwite niho abantu basambanya abana, hantu nyine wumva ko ngo abantu badakwiye kugera aho hantu habera mu by'ukuri ibintu by'ibishitani byinshi cyane. None uzatinya umuntu ufite ubwoba bw'ubuzima bwe bw'ibanga, ubundi ugira ubuzima bwawe bw'ibanga gute? buri prive, ubuzima buri prive. Sinkunda ubuzima bwanjye ko bujya ku karubanda. Bubaye bushimishije wakombye kuri proud yo kuza kubwira abanyarwanda ati bimeze gutya na gutya. Ese ngo umuntu afite wenda nk'icyumba wenda kirimo ibibindi by'uburozi, yatekereza yuko icyo cyumba wakigeramo, ariko araza gufata imitako myiza ishyire muri saro. Nugera muri ya nzu uravuga ati uyu muntu ni mwiza, afite n'umusaraba wa Yesu muri saro, ariko agwishe ko afite akabindi k'uburozi kari mu cyumba. Ibyo ngibyo bita ngo ni private life. Niba ngiye nkubwira ngo nta private life ngira. Ahantu hose hari waze harafunguye, kubera ko nta kintu na kimwe nahishe gishobora kuza kuba cyaza ngo kintera ubwoba. Ufite ubwoba rero ngo ibyo bita ngo ubuzima bw'ibanga, uwo ngo ni mubi cyane, ubwo ribo yakombye kubinabaza ngo ni ibiki ibintu hishe. Ufite ubwoba ko baza kuva bavuga bikagukoraho. Kuki wanga ko tubimenya? Uyu mukobwa byanga nyine kuki ubyanga? Uyu mukobwa rero imyaka 23, nayibagiye muri abantu benshi babitanga muri commentaire bavuga ngo uyu mukobwa nawe amaze kugorerwa ku bantu benshi. Bana bati uyu mukobwa nawe amaze kuba ni mutesi w'ahazaza, tubivugisha wenda mu ntuza, ni mutesi w'ahazaza. Ubundi ngo mutesi nyine ubwo afite abarora umudo cyangwa se amufatiraho nk'ikitegererezo. Niyo mpamvu leta y'u Rwanda bigomba no kuza kwinjira mu ibintu ikabikumira. Tanga gasopo nk'uko general akora amafuta amaranka bakayahungura. Hari n'abantu bagomye ko bamburwa ibyo bita abapasiteri bakicara aho kugira ngo ahagarare imbere yigisha abantu, ahubwo yicare bagire gute bamwigisha. Wenda iryo ranka zongera rikorere bushyashya, kubera ko ibikorwa akora na titre afite ntago bijyanye. Kandi wana mu public figure ushaka gusanga n'abana ashaka kuza kuba wenda bari muri secondaire bari kwiga bamufatiraho ikitegererezo. Ariko ntago ari umubyeyi ubereye u Rwanda kuryo wakwifuza ko wenda mushiki wawe cyangwa se umwana wawe azakura afite behavior nk'izamutese, ntago byakunda.
wabyumvise Yego. ubwo rubwo na Miki nyine just ubwo nyine agomba gukora muri ubwo buryo uretse ko wenda twagombye wenda kuba tumusabira kubera ko aracyari muto cyane ibyo bintu bikaza kuza kuba byahinduka bikamuvamo niba we n'umuhungu sinzi uwo numvishe n'ubita amamashini ajya akunda kubigarukaho ngo umuntu ngo yaramamagaye ngo tujya Norvège ngo agiye kumuha akazi nijoro ngo turagenda ngo turarya ngo inyama ngo nshyira mu modoka ngo tugeze ngo modoka ngo arambwira ngo nimusome ngo nanamuhe ku bintu ngo ndangije ngo ndabyanga buriya rero cyagusetsa buriya aba yamuhaye kandi yabihakanye none se kuki abivuga cyangwa se ubona mu by'ukuri afite ubwenge bungana iki ku buryo ibyabaye abikubwira abaye atabeshya koko abaye atabeshya yaba yamuhaye kuko n'ubu nta mpamvu rimwe aza kuza gutuma ujya kwaka akazi hanyuma ujye ugafatira munuza muri bare nijoro noneho na nijoro no mu modoka muri babiri wese ibindi babirenze aho ngaho ni ibiki ese umuntu ajya guha akazi akagutwara buriya ngewe iyo mbonye umugore utwite ntabwo mbaza ngo ese yaryamanye n'umugabo kubera yuko hari ibisubizo ubona warangiza ugahita umenya ibibazo byabanje mbere niko tuba tugomba kuba twabaho nyine mu buzima busanzwe bati umuntu ubwo ari kwibaraguza aya magambo ariko uko bisa kose hari kigomba kuza kuba kibyihishe inyuma rero Miki kuba yaza bati Gasuku yaransabye ndamwima niba waramwimye warakoze uri umuntu w'intwari cyane yego ikibazo nuko wima Gasuku wangize wenda ugahereza abandi baja mu mujyi wa Kigali wenda 10 ni urugero nicyo kibazo ariko imyaka ufite izina wubatse ntabwo ari izina ryiza ako mbyende kufata umwanya uhagije wo kuza kuba warikosora ndetse sinzira impamvu buriya mu bantu bose kuri media Gasuku ashobora kuza kuba ari wowe warubanduramo yenda ati waje ukama nukuri ko nubundi ababona wagira gute nubundi agomba kuza kubona wamuha umukobwa bari kwiyambika isura mbi cyane nawe nyine azabyumva maze gusaza nyine ameze nka Mutesi uriya ku myaka ye ntabwo uriya nta kintu wamubwira ariko namara gusaza nibwo azamenya ko yakoze amakosa uriya na Mutesi nawe ibintu bigenda bimugaruka ni ibyahahise agenda arwana nabyo mu gihe cyatamwe nk'uramutse umubwiye ati reka tugusubize wenda mbere yuko ukorana ubukwe na Ntuzana Ntaganda hari ibintu byinshi cyane Mutesi yakosora nta nubwo ya divorce na Ntaganda yabana nawe ubuziraherezo yes ariko nyine ngo hari ugushira amanegurwa nk'amanyo y'ihene ko najyaga numva nyogokuru wanjye avuga ngo twashize ngo amanegurwa nk'amanyo y'ihene buriya ngo ihene ngo ifite umurizo ureba hejuru ngo igitsina cyayo kigenda cyasa buriya ihene imutajya biterwa isoni n'ubwambure bwayo ngo intama yabwiye ihene ngo dunda kuki utambara amayo iyo ndirimbo urayizi twaya tuyiririmba mu ntuza mu gisirikare cya gisirikare cy'abana amayo yanjye ni imeshe n'indi imbunda mu biti akarimbo ujye ukamenya buriya hariho abantu bameze nk'amahene batajya baterwa isoni n'ubwambure bwabo ukabona imbere nyine ukumva ngo yaciye igikuba nyamara we ari proud yibye kubera ko nyine se buri se ubwihene yabigenze rimwe na rimwe iyo utekereje ukashaka kuzana mu wibaza ngo rimwe na rimwe umwana yagiye gusaba akazajya mubaza ngo no kwande no kwa runaka tumuziho iki bamuziho iki ibyo ngibyo byagiye biba cyangwa se bikoma mu nkokora umwana ugiye gusaba akazi nubwo abenshi bahita bavuga ngo winje muri privacy y'umuntu yes niko bahita bavuga bo buriya ngiye hari genge mbona hari n'amategeko abariho ukabona ashobora kuba amana ahereza icyuho abanyabyaha uretse ko Yesu niwe wabikoze ariko hari ukuntu yagiye abikora mu buryo butari bwiza cyane aravuga ngo umuntu ngo naramuka ngo agukubise ngo urushyi ujye uhindura mu wundi musaya naho ngo bakubitemo yego kandi ngo ntabwo wemere kuba wagira gute wagira ngo kwihorera ku muntu wagize gute wakugiriye nabi cyane ahubwo niba akugiriye nabi akubwiye ngo mereza wenda ngo uyu mupira nambaye ngomba kwita nkura muri pano nkayimureza akayijyana ibyo koko ibyo rero ni imitego baba baduteze ntabwo byakunda rwose bari abami nabo bagiye bagira gute bagiye bashyiramo imiyaga nyambo bakubwira ngo ko iyi mihanda yabigoranye cyane ariko buri wese abagomba kuza kucungana n'izamu rye kubera ko hari impamvu ngewe hari n'impamvu wowe uri wowe kandi ubwo Miki niba ndi intama wenda akabihene ntama yo kugira ngo wenda ibyo bintu ngenda bibona nyine nkabona birenze ukwemera ariko kuri we ni umuco we ni n'ibintu bayumva ko ari ibintu biri simple cyane impamvu utagombye kumufata umwanya umutaho igihe hagora amubwira ati wowe komeza hanyuma nuvayo nibwo nzaguhana
yego Eh, cyane. Uyu mukobwa rero abantu benshi bari barabaza muri n'abantu benshi babinsaba ko twagira icyo igitekerezo dutanga kuri amajwi y'uyu mukobwa uyu mudamu tumva ko ari umumama. yes. Yego uyu mumama Afite umwana atemera ariko aramufite. ariko isi igeze ahabi aho umubyeyi asigaye hakana umwana katari Yaramubyaye aramujugunya. Aho se ubundi ngiye kuvuga ngo umubyeyi utagira mu mwana yabyaye. Bagende baga baterete nta kibazo. Bagende baterete nta kibazo kabisa. bagende baterete ariko numvishe ngo ni mubyara ariko yaje kurangira wa mugani w'ikinyarwanda ubayeho. Byararangiye ariko Regis yarabarabuye hanyuma nyine murapinga bati nibyaye nyine bya Regis. Ariko hari umuntu urangiye ntashobora kwinjiza mu buzima bwanjye niyo wagira gute man. Niyo wagira gute ku buryo muri CV yanjye kumva ngo nagendanye na runaka nkakubwira ati ntago byakunda. Benshi babikora ari agatwiko ariko hari umuntu mutatwikana kabisa. Ujaze nyine ukabona imyitwarire ye ntago ari perfect man. Kandi ni benshi cyane ngenge mbabona benshi kabisa benshi ngiye nkareba nyine umuntu avuga ati ntago imico ye ishobora kuza kubijyanye n'imico yanjye. Ntabwo mvuze ko mfite imico myiza mfite imico mibi. Iyo ufite imico mibi imyiza rero ntago nge nawe dushobora kuza kuba twahuza birasaguze kuza ko ufite imico mibi nk'iyanjye. ubwo bumvishe kabisa. Bavugwa menshi ngo akumvwa na beneyo. yego reka dusoreze hano ntacyo twibagiwe ra ntacyo twabetse gushimira wenda abakunzi bacu bakomeza kugenda mu by'ukuri batuba hafi ariko baza nk'uramutse bapoza ikiganiro ugasanga nta views iriho hariho views yawe gusa imwe ibyo ngibyo urabyumva urabyimagine wabyumvishe niyo mpamvu mana abakunzi bacu kabisa nabingenzi cyane mana nabingenzi kweli ibyo mbibona ku bahinde nakora titre ivuga ngo dore uko wabona views agasanga nafite views magana kandi maze imyaka 5 muramutumotiva kabisa ubwo magana 250 muri famille nanjye nyambibona ngo dore uko wakwa uploadinga ngo video mu buryo bushya ukabona views nyinshi. Yes muraba agaciro cyane rero uri w'agaciro cyane ugiye kwiyantisha mu muryango mugari ugakanda kuri subscribe wanyiza ukiyantisha ubwo ukanzeho ubukoze subscription wihaca umuryango mugari wacu wanyu kugira ngo nyine dukomeza tubageze ibiganiro byiza umunsi ku munsi. Nitwa Nepo turi na Bosco kuri kamera zacu yabari ku Rugendo TV yabari kuri Bosco Empire ariko no ku Top TV show ereza Top TV ariko nabagira ijambo byo kora soreza kino kiganiro kugira ngo gende ze kuza ko ari balance fresh. Bosco nuko ndikubona ari boga ndabona uri boga hari mahano ubundi we wagiye imihanda Pastor Mutesi yagucitse ati na kamwe wacyana ibintu byose nira nagarira uyo witeretera Pastor Mutesi abantu baba bacecetse ntago baba bari mu makuru. Yewe nagwe ngo nakombye kuba ndi kubumba inkono ndetse ndi guhiga n'amasiha kuko kuna abantu benshi bajya banyita ku ntuza kuri kamera ngo sinzi kuno babona mbameze ariko nariyakiriye no se hari ubwimbwa igirwanira umushumba. Yes nambwe irwanira umushumba imbwe rimenye urimbwa imbwebwe hubwo ariko niwe byari kuvamo amani nabyemeye kera ko ndi imbwebwe ntabwo njya ni stress ntabwo wi stress singi kurwana ngo ndi umugabo uko koko Ferdinand avuga ngo ni umugabo nanjye ngavuga ngo ndi umugabo ntabwo byako afite inuze imiryango 16 i Kigali na kampani n'amamodoka kandi wowe uraho ugenda n'amaguru kandi imbwa ndabyemera kabisa ngo dore n'umupira wambaye ugereranye n'irabubu ewe se nta kintu cyavamo ntabwo byakunda mwana. Yes reka dusoreze hano ku kiganiro cyiza twagiranaga na Bosco Empire ku Rugendo TV kuri Top TV show ndetse no kuri ndiribagiwera umukobwa ndi iruhande ndabyibagiwe. Imana ikomeza kukurinda ngushimira cyane watanga ibitekerezo umunsi ku munsi ku nkuru n'ibiganiro tubagezaho uko bwije nuko bukeye. Imana ikomeza kukurinda.